Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi kwa gatandatu tariki ya 31 kwezi kwa 7 2021. Turahimbaza abatagatifu Inyasi wa Ruayora, washinze umuryango wa Yezuwiti, tubasabira ngo Imana ibahe ibyiza byose. Tugahimbaza mutagatifu Jerimani na Oseri, abiziza abazina babo bifurije umunsi mwiza. Uyu munsi kandi kwa gatandatu tuzirikana ku buryo bw'umwihariko umubyeyi wacu Bikira Mariya, aduherekeze mu nzira y'ubutungane, atwigishe ibinyura Imana kandi asabire isi kugira ngo ibone urumuri rwa Kristo. We wakunze Yesu by'ukuri, natwe adufashe tumukunde. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'Abalevi, umutwe wa 25, murongo wa mbere n'umurongo wa 8 kugeza ku 17. Muri iyo minsi Uhoraho abwirira Musa ku musozi wa Sinayi ati, uzahere ku mwaka wa mbere ubara, nugera ku wa 7 wongere utangire, bityo bityo maze ubigire inshuro ndwi. Nurangiza icyo gihe cyose uzaba warabaze kizaba kingana n'imyaka 49. Ku munsi wa 10 w'ukwezi kwa 7 uzavuza ihembe ryo kwizihiza Uhoraho. Ku munsi mukuru w'imbabazi niho ihembe rizavuga mu gihugu cyanyu cyose. Muzatangaze mu gihugu cyanyu kuwo mwaka wa 50 ari mutagatifu, kandi ukawo guhimbaza ukuhorwa kw'abaturage bose. Mbese izaba ari yubire yanyu, buri muntu azasange umuryango we asubire mu isambu ye. Uwo mwaka wa 50 uzaba ari uwa yubire yanyu. Muzirinde kubiba imitima yanyu, muzirinde kubiba imirima yanyu, kuyisaruramo ibyimejeje cyangwa gusoroma imbuto zo ku mizabibu izaba itariciwe, kuko uwo mwaka uzaba uwa yubire yanyu, ukazabera umwaka mutagatifu. Muzatungwa n'ibizamera mu mirima. Bavandimwe, Abayisraheli bagiraga igihe cyihariye cyo gushimira Imana. Muri gitabo cy'Abalevi barahabwa amabwiriza y'umwaka wa 50 ari wo mwaka wa yubire. Ku icyo gihe nibajya no mu murima batazamaramo ibirimo kugira ngo bazirikane uzahanyura. Ni umwaka wo kugira neza. Mu buzima bw'umuntu habamo ibihe bikomeye bitwibutsa ineza n'urukundo by'Imana. Tujye dufata uwo mwanya tuzirikane ibyiza twagiriwe. Burya nta kiruta gushima. Mu buzima abantu b'indashima bahora bababaye kandi bababaza n'abandi. Twige rero gushima, tunezezwe n'iby'Imana iduha, tugira umwanya wihariye wo gutangariza bose ineza y'Imana. Ngo muri uwo mwaka wa yubire uri muntu muri mwe azasubira mu isambu ye. Niba ari umucuruzi mugenzi wawe akakuguraho ikintu cyangwa ukakimuguraho, uzirinde kungukamo. Mbese mwembi ntimuzahendane muri abavandimwe. Nugura isambu na mugenzi wawe, igiciro cyayo kijye gikurikiza umubare w'imyaka ishize yubire ibaye. Nawe kandi azajya kwaka ikiguzi akurikije inshuro uzasarura uwo murima. Niba awuguhereye kuhinga imyaka myinshi, igiciro kizaba kinini. Niba kandi imyaka ari mike, ikiguzi kizaba gito. Koko rero kugura umurima ni nko kugura umubare w'inshuro uzawusaruramo. Ntihazagire rero umuntu wungukira kuri mugenzi we, bityo muzatinye Imana yanyu. Nduhoraho Imana yanyu. Icyo twakuramo ni iki ngiki: ni uko urukundo rwacu rwakwirinda inyungu. Gukunda umuntu, kugira neza umuntu kugira ngo nunguke cyangwa naramubazemo imibare, urwo si urukundo. Gira neza kandi imyaka yose ufite yo kubaho kuri iyi si izakubere imyaka y'umugisha, kandi nawe uzabera abandi umugisha. Turazirikana kandi Zaburi ya 66.
Mana yacu imiryango yose y'isi ni kwamamaze. Nibyo dukwiye gufatanya tukibukiranya ibyiza by'Imana kugira ngo dufashanye, kuko burya iyo abantu babwira ni byiza barakura, bakura mu byiza, bakura mu ndangagaciro, bakura mu bumuntu. Ariko burya kuba ahantu bavuga ibintu bibi gusa cyangwa bibi byinshi bituma umuntu abura umutima, bituma umuntu aba mubi nawe, bituma umuntu atekereza nabi, kandi ibitekerezo byawe burya uko byagenda kose bigenda byigaragaza. Rero dusaba Imana kugira ngo aho duhuriye dutangaze ibyiza Imana itugirira, tubivuge, tubisubiremo, tubibwire inshuti zacu, kuko uhoraho ari umugwaneza. Ivanjiri ntagatifu turayisanga kwa mutagatifu Matayo umutwe wa 14 umurongo wa mbere kugeza kuri 12. Muri icyo gihe Herodi umutware w'intara ya Galileya yumva iby'ubwamamare bwa Yezu, nuko abwira ibyegera bye aturiya muntu ni Yohani Batista, niwe bazutse mu bapfuye, nicyo gituma afite ububasha bwo gukora ibitangaza. Buriya rero ingaruka zo gukora ikibi ni ukubaho wikanga. Nagiye mpura n'abantu benshi bagize ibyago byo gukora ibyaha bikomeye, usanga iteka bafite ubwoba, agenda mu nzira agahura n'umuntu aturi yarandeba, aturi yarangenzura. Burya iyo umuntu akora ibintu bibi buri gihe yikanga abamugenzura. Kubera iki? Kuko umutima we ntabwo uba utekanye. Herodi ni umwami mu bigaragara inyuma afite byose, ariko nta mahoro afite. Kubera iki? Kuko yabuze Imana, kuko yacumuye, kuko yimuye Imana, kuko yagize nabi, nta mahoro y'umunyabyaha. Iyo ushakira amahoro mu kugira nabi urangiza ntayo ufite, kandi abantu bakureba bakagira ngo uriho nyamara ubunza imitima. Herodi rero yabunzaga imitima y'umuntu warangije gupfa, ariko agahora mwikanga kuko ibye yasize amubwiye ntibizigera bitagaciro. Niyo mpamvu atekereza ko yazutse, kandi byanze bikunze ijambo yamubwira ihora rimugarukamo. Niyo mpamvu burya kwirengagiza ukuri ari ubuswa. Uko byagenda kose ukuri kuzahoraho, kuzatsinda wabyemera utabyemera. Herodi rero ngo yari yarafashe Yohana aramuboha aranamufungisha bitewe na Herodiya. Nuvuga ngo Herodi yagiriye Yohani nabi, aramufungisha amujyanisha mu buroko, kuko yamubwije ukuri ati ntukwiriye gufata umugore wa mugenzi wawe, umugore wa murumuna wawe, umugore w'umuvandimwe we Filipo. Yohani yaramubwiraga ati ntibyemewe kumutunga. Reka mbwire abagabo bafite abagore batari ababo, mbabwire nka Yohani Batisa ngo ntibyemewe. Ntibyemewe gusiga umugore wawe ukajya gushaka undi mugore. Ntibyemewe guharika umugore wawe w'isezerano. Ntibyemewe kubaho mu ngeso y'ubusambanyi. Ntibyemewe kubaho mu kinyoma. Muri iki gihe hari abagabo benshi bariho nabi, basiga ingo zabo, bagasiga abagore babo, bagasiga abana babo barira, bakajya gushaka abandi bagore. Hari abagore benshi nabyo ntibyemewe, basiga abagabo babo bakabahemukira, bakajya gushaka abandi bagabo. Ntibyemewe. Ni ukuri reka nkubwire, wowe ukora ibyo ntuzigera ubona amahoro, ntuzigera utekana. N'uwo mugore nubwo yagushimisha ku mubiri, umutima wawe uraziritse. Ntibyemewe. Iri jambo Yohani Batista yavuze riracyafite agaciro. Reba ibitemewe mu buzima bwawe ubivanemo. Hari ibitemewe kandi uzi neza ukora. Hari ibitemewe kabone nubwo sosiyete yaba ibikwemerera. Sosiyete ikwemerera kwishimisha, sosiyete ikwemerera ibi n'ibi n'ibi, ariko hari ibitemewe. Ibitemewe n'Imana. Hari ibitemewe na stati yawe. Hari ibitemewe n'umuhamagaro wawe.
wowe rero uri mu cyaha cyari cyo cyose, waba uri umujura, waba uri umusambanyi, waba uri umusinzi, waba uri umubeshyi, waba ugira ishyari, hari ibitemewe. Ijambo ry'Imana kugira ngo haguruka mu bitemewe, hanyuma nyagasani akumurikire. Ariko nubwo Yohani yabivuze ntabwo byamuguye amahoro. Hari igihe ubwira abantu bitemewe bakagufata nk'umwanzi. Niyo cyatumye Yohana ajya muri gereza, ndetse agera naho acibwa umutwe, kuko ari Herode ari umugore we yafashe umugore wa Filipo yibye. Ni ukuvuga ngo bose barakubida katuki ku kandi bati uri yagomba gupfa kugira ngo dukomeze twibereho mu cyaha cyacu. Hari igihe utubwira ukuri tugerageza tukamuvana mu nzira zacu, tukatwana mugirira nabi, ariko mu by'ukuri urya ntago tuba dukemuye ikibazo. Nicyo rero cyanatumye Herode yagize aniverseri, yatumiye inshuti ze nk'umwami ukomeye w'igihugu, inshuti zikaza, umukobwa we akamubyinira, akashyiraho ngaho indahiro ati icyo nsaba cyose ndakiguha, kabone nubwo cyaba icya kabiri cy'ibyo ntunze cy'ubutegetsi bwanjye cy'umugabane wanjye. Mu by'ukuri hari igihe umuntu anezerwa agatanga n'ibitari byo, agatanga n'ibidakwiye. Iyi ndahiro rero yatumye Herodi acumura, ati icyo usaba cyose ndakiguha. Bavandimwe, tujye twirinda ibintu byatuma twagwa no mu cyaha, ikintu cyatuma twakora n'ibidakorwa, ikintu cyatuma ducumura kugira ngo duhagarare ku ikuzo ryacu. Niko byagenze rero, umukobwa yarabyinnye ashimisha Herodi. Herodi ati none nsaba icyo ushaka. Umukobwa nk'umwana yagiye kubaza nyina, ariko nyina ari umubyeyi gito. Hari ababyeyi gito babaho, hari ababyeyi badaha uburere bwiza abana babo, hari ababyeyi batoza abana ingeso mbi, hari ababyeyi bashobora gucumuza abana babo. Hanyuma rero aragenda, nyina amubwira ati genda usabe Herodi umutwe Yohani Batista ku mbehe nonaha tuwubone. Umutwe rero barawuzana ku mbehe, baha wa mukobwa awushyira nyina. Nuko abigishwa, umutwe barawuzana bawushyira Herodi. Herodi birumvikana yahise abura icyo akora kubera indahiro yari yakoze, hanyuma yemera iby'umwana w'umukobwa azanye, yemera kado ipfuye iboze yuzuye amaraso. Mutekereze umuntu w'umwami bashyira kado y'umutwe w'umuntu, umuntu wica undi kugira ngo yishime, ntazigera yishima. Ntabwo ashobora kuzigera yishima, bibaho. Iyi kado rero n'uyu munsi iracyariho, hari ba Herode bagisaba bacyakira iyi kado y'imitwe y'abantu. Hari abagore bameze nk'uyu nguyu basaba umutwe w'umuntu. Kubera iki? Kubera ko babuze amahoro kubera ibyo barimo. Umuntu kabona kubujije amahoro kuko yakize kukurusha, kuko yize kukurusha, kuko yatsinze kukurusha, kuko hari icyo yagezeho kukurusha, kuko mu kazi ke bigenda neza kukurusha, ugashaka guca umutwe we ukawujyana ku mbehe ukawushyira Herodi w'uyu munsi wagutumye, cyangwa se muka Herodi wagutumye. Abigishwa ba Yohani rero bajya kuzana umurambo we barawuhamba, hanyuma bajya kubimenyesha Yesu. Muvandimwe, icyaha cyose utarakira gishobora kuzakugeza ku rupfu. Icyaha cyose wanze gukira gishobora kuguteranya n'Imana, nako kizaguteranya n'Imana byanze bikunze. Ni wanze kugihinduka kiguteranya n'abavandimwe. Ndahamya ko Herode yabuze amahoro, ari nayo mpamvu ahora yikanga ubusa, kuko azi neza ko ahemukiye ubusa. Imana rero iturinde ubuhemu,
ahubwo iduhe umutima uzira ikibi kandi tubifashemo n'abagenzi bacu. Nyagasani aguha umugisha, akwiyereke, urakabaho. Yeah.